abari budufashe cyangwa se abo turi buganire nabo ahera kuri Papa Lisa watwibwira akatubwira uwo uri we noneho tugakomeza. On va recevoir ceux qui vont nous aider ici. On va accueillir notre premier panéliste qui est Papa Lisa. Amen. Nitwa Samuel Rwigema Munyentwari. Mfite madamu n'abana babiri, Mama Lisa na Lisa na Andy. Kugeza ubu abo nibo dufite. Ndi umukristo, ndi umudiyakoni muri Eglise ya Kingdom Believers Church. Ahantu nakuriye maze igihe, ndumva maze kuba imyaka 10 irengamo. Ndumva ari ibyo. Amen. Murakoze cyane. Sente nawe watwibwira. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nitwa Niyonteze ya Sente, cyangwa se Papa Acacia. Umukobwa wanjye yitwa Acacia Kamikazi. Nanjye nkaba ndi umwana mu itorero. Nkaba ngiye kuhamara hafi umwaka n'igice. Nkorera Imana kandi nsavinga yerekwa. Ndumva ari byo. Murakoze cyane. Nanjye uri wafashe muri iki kiganiro nitwa Pastor David Munyaneza. Nanjye ndubatse nkafite umugore umwe ndetse n'abana babiri b'abakobwa kugeza ubu nanjye nibo Imana yampaye ariko nzi neza ko hari n'abandi bazi. Turashima Imana rero kino gitondo duhaye kandi turashima Imana kubw'iki kiganiro. Nizeye neza yuko umubyeyi w'umupapa hano abamama baciye hano imbere yacu batwibutsa agaciro kabo gakomeye kandi rwose. Ariko kandi nanone umubyeyi w'umupapa afite agaciro gakomeye mu muryango. Bigenda byibagirana cyane muri sosiyete kuko hari kenshi tubona abana bakuze nta mubyeyi w'umupapa akavuga ati none se niba runaka yarakuze nta mupapa, niba uyu nguyu nawe yarashoboye kugera kuri ibi nta mupapa, none se kuki mubundi umupapa akenewe. Nagira ngo wenda Papa Lisa nk'umuntu w'umupapa wubatse ufite abana atubwire ku gaciro k'umupapa mu rugo, atubwire kuri icyo kintu kuko hari benshi ahangaha ndabizi neza wenda si ibintu umuntu yashakira imibare cyangwa iki, ariko ndabizi neza yuko hari abakuze hano badafite umupapa, badafite iyo shusho. Wenda wadufasha kugira ngo iyo shusho nanone igaragare cyangwa se yumvikane neza. Urakoze cyane. Ici parmi nous, on sait bien, on a vu la fois passée, on nous a rappelé la valeur de la femme et surtout on oublie qu'il y a aussi la valeur de l'homme. Surtout on voit dans des familles qu'il y a des enfants qui grandissent dans des foyers où il n'y a pas de parents ou des papas et on voit que vraiment si un enfant peut grandir sans papa, c'est comme si l'homme n'a pas de la valeur dans des foyers. Mais aujourd'hui, on va voir vraiment l'importance de l'homme dans les foyers chez nous. Amen. Well, ngirango muri introduction ntago nigeze mvuga igihe maze mu rushako. Uyu ni umwaka wa 14. Imfura yacu ifite imyaka 10 igiye kugeza 13 izageza muri December mu itariki 10. Then umukurikira afite imyaka 10 yayujuje ejo bundi. Ku icyo kibazo rero kijyanye no mu papa inshingano icyari cyo gukura ufite nakivuga mu buryo bubiri. Nge nakuze mfite papa, murira mu rugo rufite papa na mama. Harimo ibintu byinshi bikubiyemo aho. Kuba papa ni utanga umurongo mu rugo, papa ni urinda urugo, papa ni utanga support cyangwa se ni urinda urugo mu buryo bwo abivuga gute, ni urinda urugo mu buryo bw'uko abarinda inzara, abarinda indwara, abarinda icyo cyo cyose cyaba kiri. Ariko aho yiyongereyeho nge nakuze papa atari umukristo, atari uyeguriye Imana, atari ukujyana mu nzira z'agakiza cyangwa zo gusenga. Njya nibuka
tubatizwa bwa mbere mama niwe watujyanye kubatizwa. Papa yaravuze ngo ngenda bakorera umunsi mukuru ibyo mushaka byose, ariko jyana jye nta dini ngira, bajyane mu idini ryawe basenge. Well, aho maze gukizwa nabibonye ko nubwo atasengaga ariko yarashyigikiye ibyo umudamu wakora, ari nabwo yemeye abana be kujyayo, ariko we ntiyajyayo kuko yumvaga atabizi ndetse atabishaka. So kuri jye aho maze gushakira rero nashatse nkijijwe, nubaka urugo rushingiye ku Mana, ni nacyo cyifuzo cyari cyifuzo cyanjye na mbere yuko shaka, na criterias nashakaga mu uwo nshaka harimo kuba asenga, hakunda Imana, ari mu nzu y'Imana. Nkumva ko uwo murongo ntazawuvamo kubera ko mfite umfasha muri ibyo. Rero nk'inshingano z'umupapa navuga ko ikintu cya mbere ni ukwigisha urugo rwe inzira z'Imana. Icyo ni inshingano ze, cyane cyane abazi ibyo akora, azi ibyo ashaka, biha nabo arimo kuzamura, kandi noneho akanabibayoboramo kuko ari we ubikora. Abana biga bareba, biga bumva, kandi iyo babona ibyo ukora nabo barabikora. Buriya icyo ukora cyose baba banotsinga, ushobora no kumenya ko batakubonye kandi bakubonye, ubibona ahubwo ujya kubona ugasanga bakoze ibyo, ukajya wikanga se biriya babibonye ryari. Ikindi kintu ashinzwe niyo protection navugaga, protecting urugo rwa, protecting umuryango we, kuko safeguarding mu buryo bwo ko nta cyawutera, nta gukwiye guhungabana umuryango we, nta gukwiye guhungabana kuko ari we uyoboye urugo. Ikindi numva nacyo ari inshingano ikomeye ku mupapa mu rugo rwe, nuko aba afite kuba akomeza umuryango we mu bihe byaba bikomeye. Murabizi ko ubuzima bwacu ko bumeze, uyu munsi haba hari amahoro, mwishimye, ejo mushaka kugira indwara, mushaka kugira ibindi zataka zitandukanye, ariko papa niwe wa mbere ukomeza wa muryango, akawuhumuriza bereka ko barakira, barakomera, ntacyo bari bube ntibahungabane, akababwira y'Imana ko ari bashoboza. Akiherera wenyine agasenga, ariko akongera agasengana nabo kugira ngo yumve ko ari kumwe nabo, bafatanye mu biganza, bakomeranye nabo. So kuri icyo nasubiza ko umupapa niwe uyoboye gahunda yose y'urugo. Amen. En résumé, je pourrais dire que moi je suis grandi dans un foyer où mon père n'était pas religieux, mais notre mère, c'est lui qui nous a menés à l'église, et c'est lui aussi qui nous a menés au baptême. Je me souviens, notre jour de baptême, notre papa a dit qu'il va faire la fête et tout, mais il ne va pas nous suivre parce que lui n'est pas religieux. Mais ce que j'ai appris dans ça, c'est que mon père soutenait ma mère, même si il n'était pas religieux, mais il soutenait ma mère dans tout ce qu'il faisait. Mon père était aussi, comme je dis, il n'était pas chrétien. Après avoir été sauvé, j'ai réalisé qu'il nous encourageait à prier, mais lui ne le faisait pas. Je me suis marié, donc étant sauvé, et je priais pour une épouse sauvée. Dieu m'a exaucé. Donc la première responsabilité d'un père dans la famille est d'enseigner sa famille les voies de l'Éternel. La deuxième est de protéger sa famille de différentes attaques, maladies et d'autres. Le père aussi prie seul, ensemble avec la famille, pour la fortifier durant les moments difficiles. En résumé, c'est ça. Murakoze papa Lisa, ariko numva nifuza kugira icyo ushimangira kuri icyo kintu cy'ishusho y'umupapa, kuko ahangaha dufite abasore bifuza kurushaka, bifuza kwinjira mu rugo rwabo bakaba abagabo nabo, ariko bakaba bahura nuko wenda bafite ikibazo nyamukuru y'uko batigeze bagira umuntu wigeze ubereka iyo shusho, kandi akaba yifuza kuba koko umupapa w'Imana. Ese nkawe wabayeho ubwo buzima, wagize papa wawe atizera Imana cyangwa se adasenga cyangwa se atari umukristo,
noneho ufata inshingano ariko wowe uri umukristo. Ese urwo rugendo byagenze bite? Wadufasha nka bamwe mu basore cyangwa se abashaka kuzagera muri kuzatera iyo ntambwe, ese ni gute noneho nk'umusore wakijijwe noneho nawe wahagarara muri izo nshingano kandi ukazikora nk'uko Imana ibishaka? Urakoze. Ici, nous avons les jeunes qui veulent se marier et n'ont pas eu l'opportunité ou la chance d'avoir des parents qui puissent les enseigner la voie de Dieu. Et eux aussi veulent construire une maison où ils puissent diriger leur famille dans la voie de Dieu. Et comment tu puisses les enseigner ou comment tu puisses les aider, qu'ils puissent aussi, comme toi, tu as l'expérience, que tu as eu un parent qui ne vous a pas enseigné, qui ne veut pas diriger dans la voie de Dieu. Comment eux peuvent le faire étant dans ton expérience? Amen. Iki ni ikibazo cyiza kandi kinakomeye ko gisaba imitekerereze y'umuntu nuko areba ibintu, ariko ngewe uburyo numva nabivuga mu buryo butatu. Icya mbere twakwibaza igituma umuntu adakora icyo akwiye gukora n'iki, kuko uko tubizi umuntu arakura, aba muto akarerwa, agakura, akaba umugabo, iyo sequence ikabaho, akazashaka, akazabyara. Niyo process, nibwo buzima tunyuramo. Noneho mu bitera kuba umuntu adakora inshingano ze harimo nk'ibintu navuga bitatu. Ikintu cya mbere ni ubwoba bwo kumva ko utinya gufata responsibility. Ikindi cya kabiri ni ukutizera. Ubwo ndavuga mu buryo umuntu ari umukristo, kuba utizera bishobora gutuma utaba wafata icyemezo cyo gushaka. Ikindi navuga ko kutisobanukirwa. Iyo utarisobanukirwa utinya no gufata inshingano. Hari umuntu umwe twari turimo kuganira ubushize, arambwira ati ngiye gushaka ndi tayari ibintu byose, ariko nanjye mfite kubanza kwitunganya ubwanjye muri iki. Numva ko ari n'ikibazo gikomeye cyuko wowe utarisobanukirwa ntumenya n'icyo ushaka. Ikindi cya kabiri, ushaka kuba warisobanukiwe ariko ukagira kwizera guke, kumva kutinya ubuzima, kuvuga ngo umwana w'amabukwe nimuzana azabaho gute, tuzabaho gute mu buzima, ukabona ubwo bwoba burahari. Ariko buri gihe numva ko nk'umukristo wiyeguriye Imana ntabwo afite kugira ubwoba, kuko n'ibyo ubasha gukora, n'ibyo ubasha kugeraho si uko uba wabyishoboje. Rero nicyo nacyo kibara mu byo Imana yagushoboza, cyane cyane ko kambaye example, yewe njya gushaka siko nari mfite ubushobozi, ariko mu gusenga kwanjye nabwiraga Imana, uyu ni umushinga wawe, ntabwo ukirema abantu ngo ufate ibumba ngo urihuze uhumekere mu mwuka. Process ihari kugira ngo ureme abantu, ufata umuntu ukamuhuza n'undi bakarema urugo, niyo process yawe. Rero uyu ni umushinga wawe ushyigikiye, ndabizi kuri kumwe nanjye, gendana nanjye, kandi iryo sengesho ryankoreye, nashobojwe, Imana yaranshoboje. So sinumva ko umuntu akwiye kugira ubwoba, keretse wumva ko utazashaka, wumva ko uzahunga iyo nshingano. Ariko ushobora kugira uyu bwoba uyu munsi, n'ejo mwaka ugashira, ejo none ukagera aho usaza ukumva ahubwo ibyo watinye none uhuye nabyo. Kuri jye rero najya inama y'uko byaba byiza ko umuntu ashirika ubute, ashirika ubwoba, akumva ko yakwizera Imana ko yamushoboza gushaka. Ku kindi nakongera gito, nuko ubuzima bw'uyu munsi, standard z'ubuzima uko abantu bagenza ibintu, bisa nkaho twabifashe ko biri compulsory, bisa nkaho biri kuri bose. Ariko umuntu ashobora guhitamo ubuzima bwe kandi akabuyobora uko bukwiriye, akahitamo uko uwazashaka, uko bazagendana muri iyo nzira, bigahera n'uburyo bategura ubukwe bwabo kugeza aho bubakira urugo rwabo. Ubwo rero imaze kubona mu mikoro ufite, mu bushobozi ufite, no mu kwizera kwawe, biguha kwagura wa muryango ukawugeza ahantu wifuza ushaka kugera, kuko uba wabitinyutse. Amen. Murakoze cyane.
En résumé, je pourrais dire une personne grandit et dans ces processus vient le mariage et la famille. Un des premiers obstacles est la peur. La deuxième est l'incrédulité. La troisième est le manque de confiance ou de foi. De dire avant que je me marie, je dois avoir certaines possessions. L'autre, en mariage, je n'avais pas beaucoup de choses, mais j'ai eu la foi. Je priais en disant à Dieu qu'il est avec moi et qu'il me soutient dans le projet, parce que le mariage, c'est le projet de Dieu. Donc, on ne devait pas avoir peur, car Dieu est là pour provenir à tous nos besoins. Yego ntarakuvaho Papa Lisa cyangwa se Sam, hari uvuze ku kintu cy'ubwoba turi buze kukigarukaho, kuko turabizi neza hari benshi kibase ndetse batari bana bitwaza ibintu byinshi cyane, ariko ubwoba akenshi niryo shingiro ry'impamvu yo kudafata ibyemezo. Ariko ndifuza ko noneho nk'umuntu wari umukristo cyangwa se wari ukijijwe, ariko noneho ukaza gufata inshingano cyangwa se ukaza kubaka urugo, ukashakana n'umufasha wawe, hari ikindi kintu nifuza kuvugaho cyangombwa, kuko hari abantu benshi batabonye urugo, batabonye papa na mama babana, cyangwa se n'abababonye babana mu buryo butari bwiza. Ndifuza ko uvuga ku kintu cy'uburyo ese umugabo ubundi afata umugore ati, cyane cyane ko bivugwa ko umugabo ni umutwe, ariko hari indi nkuru ivuga ngo umugabo ni umutwe ariko umugore ni ijosi rihindukiza wa mutwe, kuvuga ngo ya josi bitahindukiye wa mutwe ntuzigera uhindukira. Kuvuga rero hari icyo kintu cyo kumenya ese ni gute umugabo w'Imana, umugabo warezwe mu nzu y'Imana, umugabo ukijijwe, ese afata ate umugore we? Kuko ahangaha nanone hari n'abakobwa bahari yibaza ati se ko nabonye ibyanciye imbere, nabonye papa wenda akubita mama, cyangwa se wenda nta n'icyo nabonye, nta mubyeyi nigeze mbona, ese uwo mugabo wa mugani uwo mwana w'amabukwe azamfata ate? Nawe bikaba byamutera bwa bwoba bwo kuvuga ati ntago ibyo bintu nzabijyamo, cyangwa se wenda akaba wenda nta n'ishusho afite, na wa mugabo yazagera mu rugo akavuga ati ni ukuzubakwa, akamukubita se cyangwa akamukorera n'ibindi bitari byiza, ariko ntamenye kuba yasaba ubutabazi kuko yumva ko ariko bigenda. Tubwire nk'umuntu, nk'umukristo, nk'umuntu winjiye mu rugo umaze gukizwa, ese umugabo w'Imana, umugabo wakijijwe afata umugore we ate, cyangwa se amufata neza ate? Urakoze. Un des grands obstacles pour les jeunes aujourd'hui, c'est la peur de prendre des décisions, surtout quand on a vécu des expériences dans des familles, qu'on voit des familles que le papa et la maman n'ont pas vécu ensemble, ou aussi ils ont vécu ensemble, mais dans des conditions qui ne sont pas exemplaires, où on voit le papa frapper sa maman. Et surtout, on a peur de dire je vais me marier, moi on va me taper, ou je vais battre ma femme. Surtout, on a peur de prendre ces décisions. Pouvez-vous nous dire comment est-ce que c'est possible que la famille peut cohabiter et être un bon exemple pour les enfants? Est-il possible, parce qu'on sait que l'homme c'est la tête, et aussi on disait que la femme c'est le nuque qui est de la tête de tourner. Donc, tu pourrais nous donner par expérience, est-il vraiment possible que la famille peut bien cohabiter et donner l'expérience, une bonne expérience pour les enfants? Amen. Urakoze pastor. Ndumva kuri ikibazo uko wafata umudamu wawe, ndavuga experience yanjye, ntago ahantu nigeze mbisoma, ntago mfite ngo ni itegeko, ariko kuri jye ndasharinga ibyanjye, nimwumva ko ari byiza mufatiraho, nimubona ari bibi nawe mushyiremo utwanya.
So kuri jye numva ikintu cya mbere muri iki jambo ry'Imana ritubwira ko ritegeka, it's a command, ribwira umugabo kunda umugore wawe, then rikabwira umugore ko afite kuba submissive. Kuba submissive means kumucira bugufi, kumutega amatwi, kumwumva, kumva icyerekezo amujyanamo, noneho nawe akagikurikiza. Noneho usubiye ku mugabo ni itegeko. That means mu mugabo ntago biba bimurimo. Buriya iyo ikintu kibaye itegeko biba bigaragara ko kitari kihasanzwe. So ujya mubona n'amategeko asanze yandi turayica kuko tutayazi, tutayubahiriza. So ikintu cyo gukunda umugore wawe ni itegeko duhabwa nk'abagabo. Kandi noneho mbibira akabanga iyo wamukunze na ya submission irashoboka. So kuri jye numva ikintu cya mbere umugira inshuti yawe. Mu bishuti buriya abantu b'inshuti niyo bakosanyirije baba batwikirwe n'ubushuti. Nicyo kintu cyangombwa, nicyo waba wubakiyeho. Ikindi ni ukumuha umwanya, kumutega amatwi. Murabizi hari receiver side na transmitter. Muri communication tugira part ebyiri, tugira transmitter na receiver. So buri gihe cyose abadamu bo baba kuri transmitting side, baba bafite ibyifuzo, ibitekerezo, abatanga amakuru ubwo ngubu, abatanga amakuru uburyo bwose. So iyo udateze amatwi ubwo nyine ntago haba hari ikibazo. Nawe ibitekereze, ufite icyo ubwira umuntu ataguteza amatwi ni ikibazo. Noneho uwo mwanya ufite kuwushaka, mukaganira, mukategana amatwi, wa mwanya w'ubushuti, wa mwanya n'uwiharire umuhe kugira ngo nawe nta wundi muntu afite, niwe nshuti yawe, niwe ari bubwire, aragwa raporo y'umunsi, y'isaha, y'icyumweru, buri kantu kose. Kandi bafite detail, bo ntago bari buvuge nkatwe uvuga ijambo rimwe ayandi agafiringa gaps, ni nka kwa kundi uzuza ibisigaye, ariko kuri bo abari bukuzurize byose bisigaye. Rero ni umugisha ko jyewe wanjye ari inshuti yanjye, ibyo tubihurizaho. Nanone amba afite ikiganiro turi bukore, na nyuma ya hari bume detail ko byagenze. Araza kumbwira buriya ntabwo wari ukwiye kuvuga kuriya, wari ufite kugarura kuti, kugira ngo iyo abimbwiye ntabwo ari ikosa, kuko we abasha kundeba mu maso, ariko jye ntabwo nireba mu maso. So ntabwo namenya ukuri, kandi murabizi ko ukuri kuba portrayed ku maso. So umuha umwanya. Icya gatatu kumwizera, trust, kwizera muri detail zose, kuko iyo wizeye umuntu hari byinshi umurinda, nta ntonganya ziza kuba kuko wamwizeye. Ibyo yakoze nabi kuko wabyizeye mbere urabyumva ko atari ikosa rye, ahubwo ni ikindi kintu cyabimuteye, mukakiganiraho. So iyo trust ni ngombwa. Ikindi nari nanotisinze nuko enjoying moments together, kugirana umwanya wo kwishimana. Nta yindi nshuti afite, nta wundi muntu expressingamo feelings. So ni wowe, iyo utamuhaye uwo mwanya, icyo ni ikibazo, wateza ikibazo. So ku mukristo rero tuba mu nzu y'Imana, to praise and worship, twiga ijambo ry'Imana, ugasanga umwanya wose turawufashe, yego, ariko na wa rugo rwawe ufite kugira chance. Noneho kuri cya kintu twavuze, wa mpapa mwiza n'ababana ureze bafite ibyo babareba bakurikije ubusabane bwawe, papa na mama, uko bitwara, uko babanye. So kuri jye ntekereza ko kumufata neza, iyo wamuhaye umwanya, niyo utamufashe neza ashobora kubikubwira, kuko n'inshuti yawe ati rero njyewe ntabwo ujya ungenzereza gutya, kandi nifuza ko byagenda gutya. Uko mubiganiraho ni n'ahandi wumva ko harimo ikosa ukaba warikosora. Yandi gabo yo kumva ko wowe ukubizi nuko ntago bihinduka, nta mugabo wivuguruza, ntako, ibyo biragupfana. Kandi iyo yakupye umuriro n'amazi nyine biba nko muri Gaza, bitabirangira
nta kindi kintu wongera guhuza. So kuri jye rero numva ko experience yanjye niyo mu myaka 14 tugiye kuzuza ejo bundi, ntago navuga ko hari ibyo tutumva kimwe, ariko ibyo ntumva uyu munsi ejo twongera tukabiganiraho, kandi ngagira umwanya tugategera amatwi, ukaba a family person. I mean, wita ku rugo rwawe, kuba hafi y'abana, kuba hafi y'umufasha wawe, bimuha kumva yisanzuye mu rugo, akumva afite umutekano, muri wa mutekano nawoze mvuga umupapa atanga. Ikindi no kuba witanga, kwitangira umuryango wawe, kwitangira umuryango wawe. Buriya hari ikosa rijya ribaho yuko tuba dufite imiryango duturukamo, noneho uyu ni umuntu wazanye muri famiye nshyashya atarasanzwe amenyereye, ni wowe umuha karibu muri famiye. Uko umufata muri famiye niko bari bumufate, uko ishusho ugaragaza niyo bari bugakire. Numuvuga nabi nawe baraza kumufata ko ari mubi, numuvuga neza barakira ibyo. Nta wundi connection yawe nawe n'umuryango wawe bituruka kuri wowe wamuzanye umuryango, nta wundi umuzi. Rero ni ya protection y'umugabo afite gukora mu buryo bwari bwo bwose. Kambe mini yaho murakoze. En résumé, ce que je peux vous dire, c'est dans mon expérience, je peux dire que l'homme devrait aimer son épouse, car c'est un commandement de Dieu. Tout homme doit aimer son épouse, et quand une femme est bien aimée, c'est facile pour elle de se soumettre à l'homme. Donc, pratiquement, l'homme devrait lui donner du temps d'entendre l'épouse avec attention. Une autre chose est d'être des amis. Et aussi une autre chose sur nos épouses est qu'elles ont des yeux sur tout détail, parlent de tout avec le détail. C'est pas comme nous qu'on dit en résumé, mais eux, ce sont des gens qui font le détail. Le troisième des choses, c'est avoir confiance à ton épouse. Et le quatrième des choses est d'avoir d'un moment et temps de joie et de l'amour ensemble pour fortifier la relation. Et la relation est bonne, c'est aussi un bon exemple pour les enfants d'apprendre en vous regardant. Aussi, il faut pour les hommes soient flexibles et accepter le changement en attendant les conseils de leur épouse. Finalement, être près de ta famille, de ton épouse et enfant, être facile et accessible. De plus, il faut pour un homme de se sacrifier pour sa famille, parce que la famille du papa ou de l'homme va accepter ou recevoir la femme par rapport à l'image que l'homme donne de son épouse. Yego, urakoze Papa Lisa kubw'iyo nyunganizi cyangwa se kudusharinga cyangwa se kudusangiza ubuzima bwawe. Ndagira ngo wenda mvuga impamvu y'iki kibazo no kubera ko wa mugani twatangiye tubivuga, abantu benshi ntibigeze bagira umubyeyi w'umupapa mu rugo, uburyo abikora uko abyumva, abikora uko inshuti rungano babikora, ariko ni ibyangombwa cyane nk'abasore kumva uburyo umugore umufata cyangwa se uko wakwitwara mu rugo rwawe. Ici, on a l'exemple pour tous les jeunes qui sont ici, ceux qui n'ont pas les bons exemples des parents à la maison, mais c'est un bon moment d'écouter et d'apprendre comment on va traiter nos femmes bientôt quand on va se marier. Abasore umuti twawukoroze, reka tugaruke no kuri Yasente. Kuri Yasente noneho hari ikindi gice cy'abantu rimwe na rimwe wa mugani birengagizwa se cyangwa se batavugwa mu rusengero, ari bo abasore babyaye. Kenshi ugasanga umusore wenda yarabyaye atarakizwa se cyangwa se yaranakijijwe, ariko akasanga akabyara umwana umwe se babiri, ariko noneho hakaba hari ibibazo bahura nabyo, hakaba hari ingorane bahura nazo.
ariko rimwe na rimwe ugasanga nta gisubizo bafite mu rusengero kubera ko ni ikibazo kitavugwa. Ariko se umusore wabyaye we uri mu rusengero nizihe ngorane ahura nazo, nibihe bibazo ahura nabyo, nizihe mbogamizi ahura nazo? Ubwo turagenda tubyubakiraho dushyiraho n'ibindi bibazo. Murakoze. Ici, nous avons ici à Sainte un autre exemple des papas célibataires qui ont des enfants hors mariage. Et nous avons ce genre de gens ici dans l'église. Et aussi, on va entendre les obstacles ou les problèmes qu'ils voient ou ils ressentent, ils font face ici à l'église. Surtout qu'ici, ils viennent, ils ne parlent pas de leur situation. Ils sont comme des jeunes gens parmi nous, mais aussi ils sont papas. On va entendre de son expérience ce qu'il a vécu. Urakoze Pastor David. Ku bibazo umusore wenda wabyaye atarashaka ahura nabyo biba biri mu ngeri nyinshi, ariko ku kijyanye no mu nzu y'Imana, icya mbere ni uko mu nzu y'Imana baba bakwita yuko uri umugabo wahindutse umugabo, ariko nanone ugasanga urasunikirwa mu rubyiruko, ugasanga rero ntabwo uri kumenya neza ahantu uri, ariko ari nacyo nshimira Imana wenda ku bwa Kingdom Believers Church ndetse no kubwiyerekwa rikuru rya BCC, yuko mbona ntabwo twibagiranwe, ntabwo twaretswe, ntabwo tumeze nk'abatawe, ahubwo njyewe uyu munsi imyaka 13 ugera kuri cyangwa se 12 maze mu nzu y'Imana, navuga ko uyu mwaka aribwo mbashije kumva ko ndi umupapa koko. Bishaka kuvuga ngo hari icyo umwaka wamariye wo kuba muri Kingdom Believers Church, wo kugira ngo usobanukirwe uwo ndiwe. Hanyuma ikindi wenda nikiri hanze y'inzu y'Imana, mu muryango aho tuba dukomoka cyangwa se nabo twabyaranye uko biba bimeze, ibibazo biba biri ingeri zigiye zitandukanye, ariko nkanjye ku giti cyanjye, kubera yuko buri muntu wese aba afite ukuntu byamugendekeye, nkanjye ku giti cyanjye navuga yuko navuga ngo ni nko kwipasa muremure, ariko mu rwego rwo gushaka igisubizo. Byagiye bingora kuvuga ngo mbyaranye n'umuntu, ariko uyu muntu hari ikibazo cyo kuvuga ngo umwana agiye kubaho nta nyina, cyangwa se agiye kubaho adafite se, atamubona umunsi ku munsi, cyangwa se agiye kubaho atabona nyina, kubera yuko njye conviction y'umutima wanjye yambwiraga yuko uwo twabyaranye ntakwiriye kumushaka, atari we nkwiriye kumushaka, cyane cyane yuko nabonaga yuko amajwi menshi yambwiraga, cyangwa se abari bankikuje bambwiraga yuko byaba byiza mushatse, ariko nareba kubw'impamvu z'umugambi w'Imana ku buzima bwanjye, kuko nari nkijijwe, usanga ntago byakunda, usanga ntago byavamo. Hanyuma ndesida yuko bizagenda gutyo, akura kimwe atabona se, cyangwa se kimwe atabona nyina, abana n'umubyeyi umwe. Hanyuma nyuma yaho nibwo naje kuvuga ngo ese ubundi havuka ikindi kibazo cya kabiri kivuga kiti, harya nk'uko mwakomeje kubikomozaho, bitewe n'aho umuntu aba akomoka, mu by'ukuri narabyaye bigaragara nk'ibisa n'ibitunguranye, ariko mu bitekerezo byanjye cyangwa se mu nzozi zanjye ntabwo nari ntunguwe, kubera yuko nari mfite ishusho y'umugore, uko nashaka uko twaba tumeze, cyangwa se icyo nifuza kuba namumaza, ndetse n'abana, ku buryo rero icyo kintu cyonyine nicyo cyamfashije, kimfasha rero guhitamo
guhitamwo inzira isa naho igoye. Ariko mbona kuri njyewe ariyo yambera igisubizo, kuko narenze urwego rwo kuvuga ngo ntazabana na se cyangwa ntazabana na nyina, ariko ndavuga ngo ahubwo kuki ntamurera njyewe. Atari ukuvuga ngo nuko nikunze, ariko ni mu rwego rwo kuvuga ngo bya bindi byose nifuzaga, bya bindi byose natekerezaga, ni njyewe uzi umutwaro wabyo, ni njyewe uzi agahinda cyangwa se umubabaro binteye. Mpitamwo rero kurera umwana kubw'ubuntu bw'Imana, birakunda kubw'ubuntu bw'Imana, biba igisubizo ku bintu byinshi. Ntekereza yuko mvuze ku ruhande rw'itorero, nkavuga no ku ruhande rw'umuryango cyangwa se ku ruhande rw'imibereho yindi bisanzwe, navuga ibyo bintu bibiri. Yes, abamugisha. En résumé, je pourrais dire dans le cadre de l'église, on est appelé papa, mais d'autre part, on nous apprend comme des jeunes, parce que des fois, je suis attiré par les jeunes. Donc, c'est dur de comprendre sa place dans l'église. Mais je remercie Dieu pour KBC, car durant cette année, j'ai su comprendre et accepter le fait que je suis un papa. Personnellement, j'avais un dilemme que je ne voulais pas me marier avec la mère de mon enfant. Donc, penser que l'enfant allait grandir sans avoir une relation avec sa mère était un dilemme pour moi. Parce que le mariage n'était pas dans le plan de Dieu. Mais si j'ai eu mon enfant d'une manière surprenante, je n'étais pas surpris car je rêvais de cela. Et par la grâce de Dieu, il m'a permis et il m'a pu me donner la force de pouvoir élever mon enfant dans le cadre de comment je voyais et vouloir élever mon enfant. Yego urakoze Yasente, wenda na kongera nkabaza ikindi kibazo kidufasha kureba ubuzima bw'umusore wabyaye, ndetse yewe wenda bibe byanarinda bamwe kuba bakwitonda mu nzira zabo, kuko hari ikintu gishobora kuba cyangwa se baramutse babyaye hari inshingano zizana nabyo, kandi yewe zishobora kuzabagora mu buzima cyangwa se zinagoranye mu buzima. Tubwire ku buzima, urugendo rwawe rwo kuba ubwo kuvuga, wenda tubwire ese umwana wamwakiriye ryari, yaravutse uhita umufata cyangwa se haciye igihe abana na mama we muza kubana. Ese noneho muri urwo rugendo rwo kubana nawe, ko kuba papa ukaba na mama, tubwire kuri izo ngorane zimwe na zimwe cyangwa se kuri izo challenges wagiye uhura nazo, maze kugira ngo bose bumvire hamwe ibyo nk'umupapa cyangwa se nk'umusore wabyaye, ibibazo bimwe na bimwe mujya muhura nabyo. Urakoze. Mpereye ku kijyanye n'igihe natangiye kurerera umwana, natangiye kumurera afite amezi 6. Ni igihe kitari cyoroshye, ni igihe kitari kigoye. Wenda ku basore hari ibintu umuntu yatinya kuvuga, ariko nk'umusore wenda nabikubwira kugira ngo wenda bigere icyo byagufasha. Hari ibintu byinshi amaso yanjye yagiye areba, ku buryo naje kuvuga ngo usibye Imana yonyine yabohora umutima w'umuntu, ariko byari bitoroshye. Njya nibuka umwana wanjye nkimara kumuzana hashize igihe gitoya, hari igihe ntabwo yari yamenya gukambakamba, ariko hari igihe nagiraga gutya nkasanga nk'ishuka iratose, nkibaza kuki ishuka ibitose, nkabona nta pipi yakoze, ariko nza gusanga yuko yonkaga amashuka. So muri makeya ni ukuvuga ngo icyo kintu, iyo shusho iyo uyirebye ubwawe yaguhahamura. Ibaze rero kuvuga ngo uri umusore, ngo nabonye ngo kuko ateye neza, ngo nabonye ngo afite ikibuno cyiza, ibyo ngibyo rwose bita bigushiramo.
wa mugani ibyo binya bihita bivamo. Kuko nk'uyu munsi icyo byanyigishije uyu munsi, kuba uri mwiza cyangwa se kuba umukobwa ameze neza nta kintu binkangaho, nta n'ikintu numva binkuyeho, ahubwo ibyo ngiye mba mfite mu bitekerezo byanjye nibyo mba mbona kugira ngo bibe fulfilled, nkabona biragoye. Ku bindi bibazo bigiye bitandukanye ni stabilite yo mu bitekerezo. Stabilite yo mu bitekerezo nayo ni ikintu kiba kigoye, kuko cyane cyane kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo turinde umutima ngo kuko iby'ubugingo ariho bikomoka. Usanga rero mu mutima iyo udatuje ushaka gukora n'andi makosa arenze aya mbere. Mu kintu rero Imana nayitakiye kiramvuna, ariko Imana iza kukimpa, yari stabilite yo mu bitekerezo. Kuko wenda nk'ama example amwe namwe byagiye bimbaho, hari igihe wenda tuvuge nk'uwo twabyaranye yambwiraga ati ndagushaka uyu mwanya, ese uranshakira iki? Ati ngwino ndakubwira. Nkamubwira ati reka reka, hanyuma mu kanya bigahinduka ngo umwana yarwaye. Nagiye mvuza umwana inshuro nyinshi atarwaye, mbibona ko atarwaye, nkagenda nkamujyana kwa muganga, namara kumugezayo, ariko uwo twabyaranye we yashakaga kugira ngo agire iyo shusho yuko afite umwana, afite n'umugabo muri ku ruhande. Ibyo bintu rero nabyo biranzengereza mu bitekerezo cyane, kuba umuntu agukurura gutya kujyana hano. Niho naje gusenga Imana kugira ngo umwana noneho mbe namwirerera. Impamvu nari mvuze wenda icyo ngicyo wenda nko ku basore batari bashaka, stabilite yo mu bitekerezo ni ikintu gikomeye cyane, cyangwa se ni ikintu umuntu aba akeneye, kuko akenshi iyo uri umusore cyangwa iyo wiryamiye muri geto yawe, urimo urarwana no kugira ngo urye saa sita cyangwa se urye nijoro, akenshi muri make ngiye navuga ngo nta bibazo uba ufite. Ariko ikibazo iyo gitangiye kuvuga ngo iyo utari wabona uburyo ukontorora ikibazo cyangwa se ukontorora ibintu, aho ngaho umwanzi aba yagutera uko ashatse uko ariko kose. Ariko Imana yangiriye ubuntu bwo kugira ngo icyo kintu gikemuke, mbona iyo stabilite mu bitekerezo. Sinzi niba ntavuze menshi, ariko wanyibutsa niba hari icyo nibagiwe. La question était, par expérience, dis-nous comment tu as vécu d'être parent célibataire, parce qu'ici il y a des jeunes ici que tu pourras donner par expérience pour qu'ils puissent aussi savoir et comprendre comment ils ne peuvent pas faire des erreurs et aussi avoir un enfant avant mariage. La réponse était qu'il a reçu l'enfant quand il avait 6 mois. C'était pas du tout facile au commencement. Quand il a reçu la nouvelle, c'était dur même c'était même dur pour tout garçon d'accepter cela. En temps, je voyais que la couche de mon enfant était mouillée sans qu'elle a fait son petit besoin. Mais en effet, elle allaitait sur la couche. Mais ça m'a vraiment touché mentalement. Ça m'a vraiment montré que c'est pas simplement voir la taille d'une fille ou d'autre chose de l'apparence. C'était au-delà de mes pensées. Mais en effet, j'ai appris que Dieu était de demander à Dieu de me donner la stabilité, parce que l'autre problème que j'avais, c'était la mentalité. Et j'ai prié que Dieu puisse me donner la stabilité mentale. Et un conseil que je donnais à tout jeune garçon, c'est d'avoir la stabilité mentale, et quelque chose de très important, parce que quand tu es tout seul, quand tu n'as pas de femme, tu n'as pas de problème. C'est pour ça que je pourrais dire aux jeunes d'être calme et aussi d'avoir cette stabilité mentale. Murakoze Hyacinthe. Pastor David, nasabaga niba
Asente namubaza ikibazo. Muri stabilité umaze kuvuga, ese ntago wikanze ko nugera igihe cyo kurongora abakobwa batazakwemerera kuko ufite umwana? Ese waba warayikemuye cyangwa iracyahari, warayikize? Ese waranayigize? Ese ni warayigize warayikize? Nanjye vuga ngo niba utarayikira ufite gahunda cyane ko ntago nakibajije. La question est que, tu as parlé de la stabilité mentale, il y a quelque chose comme obstacle. Étant qu'avoir un enfant, est-ce que tu n'as pas pensé que les filles ne vont pas t'accepter pour faire le mariage? Est-ce que tu as ce problème mental de se dire que les filles ne vont pas accepter pour le mariage? Est-ce que si tu as été guéri? Ou si il n'est pas, comment tu vas le faire, mais je n'ai pas demandé ça. Ni ikibazo wenda kitoroshye kubera yuko hari urugendo rumwe na rumwe nkifite, ariko nagisubiza ngo yego, mu rundi ruhande nagisubiza ngo hoya. Yego kubera iki? Yego kubera ko uyu munsi ibyo narwanaga nabyo cyangwa se mu buntu Imana yangiriye, ntabwo hari ibinkurura byinshi. Stabilité navugaga mentale ni si ku rwego gusa rw'ibikomere wenda by'ibyo umuntu aba yaciyemo, ahubwo ni na perturbation ziba ziri impande yawe. Ku kintu kijyanye na perturbation, Imana yangiriye ubwo buntu, impa iryo tuze, impa ayo mahoro. Hanyuma ku kijyanye wenda na kote mentale, ni rwo rugendo ntekereza ko rukiri imbere, kandi narwo ntekereza yuko atari urugendo rurerure cyane, kubera yuko hari ibyo Imana iba imaze gukora. Kuko byonyine nshingiye kuvuga ngo kuki impamvu nahisemo kurera umwana njyenyine, nuko hari icyo nabonaga muri njyewe gifite inyungu kurusha ikindi. Nabonaga yuko icyo nzaba cyo ntabwo nigeze numva yuko gipfuye, ntabwo nigeze mbona yuko ejo hanjye hazaza hapfuye, ahubwo naravuze ngo ntabwo ngiye kuvuga ngo ubwo bigenze gutya ngiye guca iyi nzira ubwo biriya biranze, ahubwo naravuze ngo iyi nzira natangiye cyangwa se ibi bitekerezo nari mfite kuva nkiri umwana, kuva nkura, kuva menya ubwenge, kuva menya Imana, icyo Imana yanyubatsemo nicyo navuze ngo ndakomezanya nacyo, ntitaye kuvuga ngo byagenze gute, kandi nabonye Imana ibikora. Ikindi cya kabiri cyerekeranye wenda kumva wenda ko ngifite ibyiringiro byo kuba nashaka, cyangwa se by'uko wenda mvuga ngo nakongera nkashaka. Iyo stabilité nayo ndakeka yuko hari urwego rumwe Imana igenda ibikora, cyangwa se igenda ibikemura gakeya. Kimwe mu bigaragara, nubwo wenda ntari nashaka, ariko nteresa abakobwa benshi nyuma yaho. Si benshi cyane wenda hatagira abanyumva nabi, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ni kuba byarabaye bijya bimbera ikimenyetso cy'uko it is very possible. Nshobora kuba nagenda nkakubita kiriya gikuta, nkagenda nkakubita kuri kiriya gikuta, ariko amaherezo numva yuko uriya muryango rimwe na rimwe nzaza nkasohokeramo neza, nkinjira mu rushako. En résumé, je pourrais dire que de cette question-là, je pourrais dire oui et non en même temps, parce que moi, dans ma situation, il y avait des perturbations de part et d'autre, et non, car je n'avais jamais perdu espoir qu'un jour j'aurai une famille. Je me disais toujours que même c'est arrivé, je n'ai pas laissé mes pensées ou ce que je pensais dans mon avenir. J'ai toujours eu confiance et espoir que moi aussi je pourrais réaliser mes rêves. Et aussi je pourrais dire que j'ai espoir pour le mariage parce qu'il y a beaucoup de filles que j'intéresse. Et aussi je pourrais dire que même si
je peux me cogner sur des murs à côté, mais j'ai espoir que je pourrai sortir de la grande porte. Wenda sidari narangiza neza ariko narigiye gusoreza ku kivuga ngo impamvu nari mvuze ngo oya kuri kote imwe navugaga ngo hari ibyo mbona binyereka yuko ntago navuga ngo ndi hasi cyane cyangwa se mu buryo buri mentale, ariko ntekereza yuko habaye hari na dukeya tundi dusigayemo. Papa rwose ni wowe mutabazi nabona. Je pourrais dire que même s'il y a des, comme j'avais dit qu'il y a aussi non, s'il y a des résidus dans ma mentalité, j'ai espoir que c'est mon papa ici qui pourra m'aider pour remonter mon esprit mental. Papa arakoze kubw'icyo kibazo cyiza. Reka dukomeze kugira ngo ko umwanya wacu warangiye. Ikibazo cya nyuma nifuza kubaza Papa Sam, wagikomojeho, wavuze ko ubwoba bujya bugaragara mu basore cyangwa se abakiri urubyiruko mu kumva gutinya gufata inshingano. Rimwe na rimwe biterwa se wenda na wa mugani y'amikoro adahagije, cyangwa se yaravuga ati se wa mugani umukobwa w'amabukwe nimuzana mu rugo tuzatungwa n'iki, cyangwa se akibaze se ubundi ninatera n'intambwe ubundi azananyemera buriya mfite igihagararo, mfite nibura agatuza katereta umukobwa wa mugani. Ibyo nagira ngo uvuge kuri icyo kibazo cy'ubwoba kijya kiranga urubyiruko rwa none. Harimo yewe abenshi bitwaza ayo mikoro, ariko akenshi hari ikibazo kibyihishe inyuma, benshi badashaka kuvuga. Wenda abenshi ntibigeze bakura hari umubyeyi w'umupapa ku buryo yamutinyura. Uyu munsi wenda uwo mupapa wamutinyura, wambwira uti mwana wanjye watera iyo ntambwe kandi umukobwa akakwemera. Niyo yagutera indobo ariko uwa kabiri cyangwa uwa gatatu azakwemera. Aho ngaho rero dukeneye ijambo rya mukuru, reka mvuge gutyo, byafasha abasore n'inkumi. Abasore ndimo kubavugira cyangwa natandukiriye? Ndimo kubavugira nimuta. Okay, reka dusubize. J'ai une question. On a dit par rapport à la peur, il y a aussi la peur des garçons ici qui dit ils n'ont pas de moyens pour le faire au mariage. Mais surtout, ce n'est pas la peur des moyens. Surtout, il y a des garçons ici qui ont peur d'approcher des filles parce qu'ils n'ont pas ce courage, parce qu'ils n'ont pas eu de parents qui pourront les aider à avoir cette foi et ce courage d'approcher les filles. Parce que il peut se dire que la fille va me rejeter, mais surtout je veux que, étant que papa, tu pourras nous donner cette conviction, cette foi, qu'on puisse approcher les filles sans peur, même si ils nous rejettent, en disant que la première peut nous rejeter, la deuxième pourra accepter. Je veux que tu puisses nous aider, qu'on a cette foi pour rejeter cette peur-là. Amen. Nakoze pastor. Kuri iki rero Imana ishimwe kumbajije ko nanjye numvaga ndi bugusaba ijambo nyuma ngasoza. Ndashaka kubabwira ko ubwoba ntago bwemewe, kuko mu kintu kimwe abakobwa bakunda ni umugabo ufata risk. Icyo ni icyambere. Rero kuba watinyitse ukagenda ukamuapproachinga, waba uri mugufi ari muremure ukajya umureba gutya, ukabwira ati ndagukunda kandi genda tayari, icyo nsaba cyose ndi tayari. Ibyo byonyine iyo boldness imukoraho. Icyo cyonyine it covers 70%. Byo bifata undi rwego. So ndashaka kubatera inkunga. Niba wowe ukuba uri tayari, kuba tayari ntabwo mvuga ngo mu mikoro mu bushobozi oya, kuba wowe wemeye kujya mu rushako niko kuba tayari. Avuga ngo nakoze ibi n'ibi. Urugero
narize ndangije kwiga andi masomo nshaka kwiga nazayiga maze gushaka. Icyo gihe uri tayari. The next step ni ukushaka. Ikindi kintu nakongera, urushako rufungura vision yawe, rufungura destiny yawe. Kuko uyu ni umufasha. Niba turebye mu itangiriro, Imana yararemye irema abantu bose, irema ibikoresho, irema iki byose byari yateganyije, ariko ubona ko Adamu atuzuye adahagije. It's like vision yabonaga atagiye kwishyikira, imusaba yumva ko bidakwiriye, noneho ihitamo kumushakira umufasha. Kandi noneho tureke inkuru tufate muri reality. Kuri jewe umufasha afite ikintu kinini yamfashije, kubera ko hari ibyo wibonamo, hari ibyo wumva, ariko iyo umaze kugira uwo mufatanya mukabijyamo inama, noneho kaba atari ukuvuga ngo urabyikorera gusa, urimo kubikorera uwo ushatse, urimo kubyikorera, urimo no kubikorera umuryango aho mubyaye, naho urimo kubikorera igihugu, aho urimo kwitiza. Niba uri tayari, tera intambwe. Na upfa kuba wamukunze gusa ngo yaba ari inzobe yaba yirabura. Ibi turebera ku physical ntabwo ari ibyo yavugaga mu kanya sente. Physical ibyo iyo package ifite nka 2%. Papa Samuenda aka sub question cyangwa se kunganira ko ngako, wenda hari umusore uri aha ngaha akavuga ati se kubona kunze wenda akora mu kigo gikomeye, yewe n'umushahara we ngewe nkaba wenda ntarafatisha, ndacyatera ibiraka, cyangwa se akazi kanjye nikari kafatisha neza, umukobwa mbona nakunze, umutima wanjye wakunze, nkaba mbona we wenda aturuka mu muryango mwiza, afite byose, afite ako kazi yewe keza, wenda yewe n'uwo mushahara wunkubye inshuro zingahe, ese iyo ntambwe nayitera? Cyangwa kuko hari umwe wenda urimo kuvuga ati urimo kunshuka, winshuka rwose, ubona kunze, ndabona reka nzamanure basi ibiciro, ariko se koko iyo ntambwe yayitera akajya kubwira n'uwo nguwo, nubwo bwose hari byinshi wenda navuga ngo badahuriyeho? Murakoze. Par rapport à ce que tu as dit, il y a une question ici. Peut-être il y a un garçon ici qui voit cette fille qu'il a aimée. Et puis cette fille-là, il a un bon emploi, il est un peu élevé, il a la salaire, il a peut-être double ou triple de la salaire qu'il a. Peut-être que le garçon n'a pas un bon emploi. Est-ce qu'il pourra approcher, il pourra vaincre cette peur-là, de dire je peux l'approcher et il pourra m'accepter? Amen. Well, hari umugani njya numva, niba ari imvugo, niba ari umugani bavuga ngo umusore utirariye ntarongora inkumi. Kaba bisaba no kwirarira, no ku raising your standard. Ikindi kinarimo, turi abana b'Imana, twizera Imana. Imana itagushoboza gushyikira uwo ushaka, waba hari ikibazo, waba utafitanye ubusabane nayo. Be confident, senga Imana, wizere, iguhe izo mbaraga, iguhe ubwo bushobozi, igushyira mu uwo mwanya kuba waganira n'uwo muntu, kandi kumugejeje igitekerezo cyawe nta cyaha kirimo. Wowe bimurekere arwane nabyo, bimubwire, kuko icyo usaba Imana no kuguha courage kugira ngo umutinyuke, uconfronting, umubwire igitekerezo kiri ku mutima wawe, kuko nawe nujya kumureba ufite ibyo wamukunzeho, ni nabyo ugenda umubwira. Ntago witaye kuvuga ngo aho ukomoka, ibyo ntago ari amahitamo yawe, wisanze aho hantu, ariko nawe ufite ubundi buzima ushaka kugeraho kandi ushaka kubugendanamo n'uwo muntu, ukaba wumva ko ari we. Rero natinyura umuntu ari wese wumva ukunze, wumva ushatse, uri mu murongo wa vision yawe, kuko hano harimo guidance yuko wowe niwe mutwe w'urugo, n'unamuyobora uramutwara. Njya nibuka kera twari mu kazi gutya, turi kumwe n'umusore, noneho abona umukobwa mwiza, yego aramuapproachinga, noneho umukobwa aramusubiza ngo uranshaka ngo uzankoresha iki? Arabimubaza, noneho umusore abura icyo amusubiza, kandi ikibazo ntabwo cyari gikomeye, nta nubwo ko yari kumusuzugura, yashaka kureba niba afite ikintu runaka ashaka kumubwira. Sijya kumugezaho umushinga we, ati niba ushaka, ndagushaka kugira ngo nzagushake, twubake urugo n'ibindi byose yumvaga yifuza, ariko yananiwe kuba yamubwira icyo yamushakiraga. Rero aho niho dutsindirwa.
iyo utangiye iyo utiyibona yo ku giti cyawe icyo ushaka umaze kukimenya ko ari cyo ni dosiye. ni nka kwa kundi ujya gusaba akazi ukatanga amadosiye ugatanga ibyo ushoboye kuzakora muri domaine yawe byawe urabifitinga n'uwo muntu, it's fine, ni ukubimusaba kuko we ntabwo azabigusaba. Ce que je pourrais dire en résumé, c'est que c'est de ne pas avoir peur, c'est de donner ton candidature et aussi postuler comme on dit. Même si la fille est un peu élevée, on pourrait approcher la fille sans avoir peur. Mais si elle accepte, c'est bien. Mais si elle n'accepte pas, n'ayez pas peur. Ton standard de vie, c'est pas qui t'a mis dans ce standard-là. Il faut avoir cette confiance et approcher la fille. nashaka kugira icyo nongeraho icyo Sam avuze. Icyo kintu kigomba gucika mu nzu y'Imana. Iyo ni complex iba hano hanze, iyo turebye nabi no mu nzu y'Imana iratwinjirana. Niba ugiye gushaka yitwa ko ari mushiki wawe mu mwami, ntago wagombye kugira complex kubera ko akurusha umushahara yewe n'amashuri. Samwigeze kukivugaho. Ese ndamukunda? Ese numva yambera umugore? Ese ndumva Imana inyemeza cyangwa se ndemeranya n'Imana ko uriya muntu yambera umugore? Ikindi kibazo, ese ubundi bagiye kumenya umushahara we gute? Wagiye umushahara we wawumenye gute? Kuvuga umusore ubanza kujya kumenya umushahara umukobwa afite ikibazo. Ninde wagutumye umushahara we? So nukuvuga hari ibintu bibiri. Either urashaka umukobwa ufite amafaranga kuko uri umukene, urashaka umugore wo kuguhagurutsa, wowe rero ntabwo uri umugabo, wowe uracyari umusore, uracyari umuhungu cyane kuguma mu rugo. Kuko njya mbivuga hano, amafaranga y'umugore naye, amafaranga y'umugabo n'ay'urugo. So wagiye kumenya umushahara we ubikuye kuki? Ninde wagutumya ankete yo kumenya umushahara we? Ubwo niba tuvuge nda wabyibwiye bitewe nuko yambara naho akora, deja yamaze kugukomplexa, ntago wamubera umugabo kuko yaguteye ubwoba. Rero ntago umusore yagombye guterwa ubwoba n'umushahara umukobwa ahembwa, kuko ejo nejo mu mezi 2-3 byahinduka rwose. Ndetse n'umukobwa ntagomba kumva ko uyu musore ntago byakunda kuko murusha umushahara cyangwa amashuri, kuko sicyo kigiye kubatunga. Ntago mugiye kurya umushahara gusa, kuko hari ikirenze kurya no kunywa no kubaho n'ubuzima mugiye kubanaho. So samenya ari Samu cyangwa se ya Sento akivuzeho, umusore udafite icyerekezo ntagashaka umukobwa. Ntukanamubwira izina ryawe kuko ntacyo ugiye kumumaza. Ntukanaterete, ntukanamenye nimero ze. Niba udafite icyerekezo cy'ubuzima bubyihoreye uburetse. Kugeza igihe ufite icyerekezo, ngiye ku mugani wa Samu, harya uzamaza iki? Ariko umukobwa kubajije gutyo kuko ntacyo uzamumaza, wavuga iki? Rero umukobwa akeneye umugabo ufite icyerekezo, ntabwo akeneye umugabo ufite amafaranga menshi. Ni nacyo kosa abahungu bakora, bibeshya ko abakobwa bakeneye abahungu bafite amafaranga. Yego hano hanze niko biri, ariko majority y'abakobwa barashaka umuntu ufite icyerekezo, barashaka umuntu ufite confiance, barashaka umuntu ufite direction y'ubuzima, barashaka umuntu ufite, sinzi ubivuze, reka mvuge wirarira, nubwo atari ukwirarira nk'uko isi bigenza, ariko wamwemeza ko hari aho nkujyana, hari aho tugana, kandi ndi umugabo. Uyu munsi sindakorera menshi, ariko ejo nzakorera menshi. Uyu munsi sindiga menshi, ariko ejo nzakorera, cyangwa se Imana izabidukorera. Ndumva rero kuri icyo kibazo Pastor David abajije, abahungu barisuzugura icyo kibazo cyabo, kandi umusore wisuzugura ntago yarongora, afite ikibazo. Babanze bigirira icyizere, hanyuma iby'imishahara sinzo bibatumye wariwe. Murakoze. En résumé, je pourrais dire que ntekereza yuko akenshi papa ubushize arimo aratwigisha classe yatubwiye ikintu cyiza, cyangwa se yatubwiye ikintu numva kinkoze ku mutima.
aravuga ngo iriya nzu nitumara kuyubaka, aravuga ngo azandikaho ngo iyi ni inzu yo gusengerwamo nk'uko Yesu Kristo yabivuze. Mu by'ukuri akenshi tuza mu nzu y'Imana tuje gushaka Imana, ariko rimwe na rimwe iyo urebye amaherezo y'umuntu umenya ko yabaye mu nzu ashaka Imana cyangwa se yabaye mu nzu ashaka ikindi kintu. Mu nzu y'Imana rero hakunda no kubaho ibirangaza byinshi, ariko icyo niringira cyangwa se icyo ntekereza nuko wa mugani ahubwo nabwira ngo umuntu wese naze muri KBC, niba muri KBC ariho tuvuga ngo umutima wacu ni mu nzu y'Imana aho dushaka Uwiteka, kuko nabaye mu nzu y'Imana ahandi hatari hano, ariko igihe cyose kuba washaka Imana ugatangira kubona bitangiye kuba ikibazo kuri bene data, nabyo ni ubuzima bumwe na bumwe bushobora gukururira abadakomeye kuba bajya mu zindi ngeso, ku buryo rero numva yuko ikintu cya mbere ni ugushyira umutima ku Mana, ni ukureba ibiri hejuru, ni ukubireba Uwiteka, kuko ntekereza yuko umugore uzahabwa n'Imana cyangwa se ubusore bwawe nubuha Uwiteka azabubyaza umusaruro. Umubyeyi wacu mukuru niwe ujya ukunda kuvuga ngo kwera ni imbaraga. Ntekereza rero yuko kwera gushobora kuduha ibintu byinshi, dushobora kuduha abagore, bushobora kuduha amafaranga, bushobora kuduha buri kintu cyose. Ndumva ari cyo ngicyo niba ntacyo nibagiwe. En résumé, je pourrais dire que ici, papa souvent dit que quand on va entrer dans notre église, il va donner une pancarte qui dit ici c'est la maison de Dieu. Et je pourrais dire qu'ici, même si c'est la maison de Dieu, il y a des gens qui sont venus ici avec des différents... Maison de prière. La maison de prière. Je pourrais dire qu'ici, il y a des gens qui viennent ici avec différentes mentalités. Il y en a qui viennent chercher Dieu, il y en a d'autres qui viennent chercher d'autres choses. Et je pourrais leur dire qu'il faut mettre votre cœur sur Dieu et aussi chercher Dieu, parce que Dieu va te donner une bonne épouse et aussi Dieu pourra te donner tout ce que tu désires. Urakoze Yasente ati kwera ni imbaraga cyangwa se ni ibintu byatugeza ku bintu bikomeye. Turashoje iyi pano yacu, umwanya wacu wabaye muto, twawufashe rwose mwinshi cyane, ariko nizera ko ibi atari ubwa nyuma, tuzongera wenda tube twakorganiza yewe na ubwo men's conference izaba irimo n'abasore, cyangwa se yewe n'ikindi kintu cyakorwa n'abapapa. Turabijeje rwose ko icyo kintu kizakorwa, ariko mbere yuko dusoza ndagira ngo nsabe abapapa, papa Lisa ndetse na Yasente bagire ijambo rya nyuma batubwije mu byo bavuzemo byose, cyangwa se no mu cyo bashaka gusigira urubyiruko cyangwa se abatwicaye imbere uyu munsi. Karibu. On va terminer. On a eu un peu de temps. Je pense qu'on aura un jour, on pourra avoir beaucoup de temps pour parler avec les papas, aussi les jeunes, pour les enseigner aussi, les apprendre les bons voies de Dieu aussi, comment être de bons papas. Amen. Jya kuri jye numva ko uko turi hano buri muntu yaje aza mu nzu y'Imana afite ibyo ahunga, afite aho ava, yumva ko inzu y'Imana ari yamutabara, yumva ko agakiza k'Imana ariko kahumuriza umutima we. Mu byo yaba akora byose rero yashyira umutima we ku Mana. Ibindi byose duhura nabyo Imana irabifite, ari urugo, ari abashakanye, ari abatarashaka, bose numva ko dukomeje tukifata ku Mana akaba ariyo duhanga amaso muri byose, byose irabifite yabiduha. Amen. En résumé de tout ce qu'on a dit, on sait bien qu'on vient ici dans la maison de Dieu pour chercher Dieu, et aussi on sait d'où on vient, on sait ce que nous fait fuir pour venir ici dans la maison de Dieu. Donc donnons nos cœurs ou prenons nos cœurs sur Dieu, parce qu'il a tout ce qu'on désire. Murakoze. Icyo nasoza mvuga,
ndavuga nk'ibintu nka bitatu. Ndavuga ku musore utarashaka ndetse utarabyara. Navuga ngo rwose komeza wiringira Imana, komeza usuka ubuzima bwawe mu Mana, kuko ibyo ngibyo utekereza cyangwa se ibyo bigukurura, ntabwo wamenya uburibwe bwabyo bitarakugeraho. Ariko nshobora kuba nicaye ahangaha nk'urugero rushobora kuba rwagufasha kubw'umwuka w'Imana wafasha umutima w'umuntu wese waba hari ingeso zitandukanye ashobora kuba arimo aragenderamo. Ariko niringira cyangwa se navuga yuko ingaruka ziraremereye kuruta uko waba ubitekereza. Ibyo waba utekereza yuko bwaba ari nk'uburyohe, wumve yuko bishobora kuba bibitse ubusharire bukomeye cyane kuruta uko waba utekereza. Hanyuma ikindi wenda nshaka iyindi kote nshaka kuvugaho, ndashaka kuvuga kuri kote y'abapapa babyaye. Nukuri njye ndashimira Imana ku bwa KBC, ndashimira Imana kubwo kugera hano, ndetse ndashimira Imana no kubw'abapapa kutwakira, kuko rimwe na rimwe ntago biba byoroshye kugira ngo akenshi hariho imvugo muba muvuga ikaducanga. Njye ku giti cyanjye nkumvira nshanze cyangwa se nkavuga ni ukuri ibi bintu nimbijyamo ndaba ntangiye gushyanuka cyangwa se ndaba ntangiye kujya mu bintu byinshi. Ariko Imana ibaho umugisha ko mwatwakiriye. Hanyuma mbwira n'abandi basore babyaye, mwikwitinya, kubera yuko mu nzu y'Imana ibyo tutaboneye mu miryango yacu, ibyo tutaboneye hanze, mu nzu y'Imana niho dushobora kwigira. Ntekereza yuko aya mashyiga abiri anshyigikiye gutya, ntekereza yuko yose arifuza yuko mvamo umugabo muzima. Niyo mpamvu rero numva nabwira ngo umusore wese hari n'irya gatatu. Ku buryo rero nabwira umusore we wese wabyaye, ntago rwose umugambi w'Imana warangiye, ntago umugambi w'Imana wapfuye. Imana iracyabishaka ko mukomezanya, Imana iracyabishaka yuko mukorana, ahubwo ni wowe ukwiriye kuva muri ubwo busharire, muri uko kuremererwa, muri uko kugira gute. Itorero rirahari kugira ngo rigufashe. Turahari abaciye mu bintu bigiye bitandukanye, kuko si njye nyine, harimo n'abandi basore mu bapapa. So ntekereza yuko hari impamvu nyinshi zo kuguhagurutsa kurusha impamvu nyinshi zo kugushyira hasi. Hanyuma ikindi, ndashimira ababyeyi kubera yuko naciye henshi, ariko ahangaha hambereye itandukaniro kugira ngo ubwanjye mbashe kwisobanukirwa, kuko ndazi ko mama naramugoye kugira ngo ansobanurire numve ko ndi umugabo, anyereke koko kuba umugabo icyo ari cyo. Ntekereza yuko bitamufasha umwanya utari mutoya, ariko ndashimira Imana yuko narabyemeye uko biri. Hanyuma kubw'ubuntu bw'Imana ndahaguruka mba umupapa, nkomeza urugendo. En résumé, je pourrais dire trois choses. Premièrement, je pourrais parler aux jeunes et leur dire que la jouissance que vous voyez dans tout ce que vous voulez peut cacher une grande amertume. Donc, ayez attention, n'ayez pas selon vos désirs de chair. Et deuxièmement, je pourrais parler à des jeunes gens qui ont des enfants. N'ayez pas peur, Isaac et Bissi, venez parmi nous, parce que moi aussi, ils m'ont aidé. Ici, j'ai 3 piliers qui sont ici, qui m'aident, qui m'encouragent, qui veulent aussi que j'ai une belle foyer. Troisièmement, je pourrais remercier les parents qui m'ont accueilli, qui m'ont aidé, parce qu'il y a différentes églises que j'ai passées, mais ici, j'ai vu la différence. Basore muri ahangaha bisigaye ni ibyanyu, nimwirangaraho ntako tutagize, ariko ibisigaye ni mwebwe bo gutera intambwe. Abo bakobwa ntimubatinye, dutahe ubukwe ahangaha muri KBC rwose tubone amakwe aba n'izina rya Yesu Kristo. Ici, les jeunes gens, il faut avoir cette foi. N'ayez pas peur, parce qu'ici, on a tout dit
C'est à vous de faire vos pas et on veut voir des mariages ici à Kebisi. reka mbasabe dushimire abadufashije abapanalisite bacu Remercions ici nos panélistes. imana ibahe umugisha Que Dieu vous bénisse.